Uyu vava dori mbogo arimo arazira ibintu bibiri. Icyambere arazira kubafata izina rye Imana yamuhaye. Aho kugira ngo arikoreshe mu kubaha Imana akarikoresha mu gutukana. Niyi pranka yaje ubundi yari uno rukundo ngo we ngo na Dr. M ngo ibiki n'ubundi barabizi ko batazabana. No ningaruka vava agomba kwihanganira kandi akarwana nazo. Ikindi Dr. M na akikuramo ibintu byo kuza kudufera. Twe turi abantu bakuru umwana abantu bakundana tuba tubabona. Umuntu ararwaye uri kubona umwanya wo kujya gukora ibiganiro byibura n'uri no kutwereka ko umurwayi muriho ubwo surumva urwo ari urukundo nyabaki. Twamaze kumenya ko vava arwaye. Sibyo? Ariko si ibiganiro bya buri munsi yiririsha kuri telefoni yigira iki biraza kudufasha iki mu mutabare mu kandira kanyenyeri none z'igihe cyose yakoreye ibyo biganiro yigeze abona nkanda kanyenyeri kanjye kubera umutima mubi wawe ntiwagakanda ariko ntabwo ari ikibazo cy'umutima mubi nuko twamaze kumenya tumaze ahanini kuvumbura yuko rimwe na rimwe babidukira ari amapuranka yaza kuba yaramenye umusaruro w'izina yari ahawe igihe yavuga ngo dore imbogo dore imvubu ushaka kuba kwagomba kuba umunyamakuru se nkawe ntabwo ari ukuvuga ngo agomba kuba umunyamakuru icya mbere yagombaga guhita amenya agaciro agize gute afite ahawe batangaza bigiye bitandukanye wenda abantu ntibazi kubyumva nabi nko gushinyagura cyangwa se bindi ni ugutanga ibitekerezo ku byagiye bivugwa haba numvise avuga ngo abango yarwaye sida ngo hari umugabo wamwanije sida azakira ikintu cyo kwandura sida kwadura imbogo urakivuga heke ikaze cyane kuri mwese abadukunda abadukurikira tubashimire cyane mwese mwakoze subscribe aho muherereye mu nce z'isi mugiye murimo tuzere ko mumeze neza cyane turi kumwe na Ezekiel Rukundo niwe tugiye kuganira Ezekiel umeze neza ndashima Imana yaremye isi n'ijuru ni amahoro ni amahoro ejo watoye neza ndi mu bantu batoye neza kandi numva nishimiye uko natoye nshingiye ku buryo nakiriwe icyo ni icya mbere uburyo neretswe urupapuro nicyo ndi buhitemo wowe uhitemo uko ushaka buryo natungiwe agatoki ati dore hariya niho uri bwiherere mu guhitamo kwawe uraza guhitamo wavivura cyangwa se watera igikumwe ngiye gutora rero nasanze gahunda ari ukuvivura njye naravivuye ubundi bampereza akamenyetso hano kagaragaza yuko nagize gute kandi natoye mu masaha ya kare cyane rwose bitaba inama n'uburenganzira bwo kwigira mu kazi neza cyane Rukundo turi kumwe tugiye kuganira kuri byinshi cyane biba bigiye bitandukanye biba biri kugenda bigaragara kuri social media niba biri kuvugwa neza cyane reka tubaguhe ikaze ubanze dusenye iteka kugira ngo byose tuze kuyoboka Imana ishimwe ndayishimiye yuko yamuhaye umwuka mu meka nkaba ngiye umeka kuba bazima nkaba ntageze ahacecekerwa ikindi ndashimira abantu bose bankurikiye harimo n'abagiye kuntuka Imana ibahe umugisha uko bimeze harimo n'abagiye kuntuka impamvu ya mbere bantuka ni uko banyanga Mwami Yesu ubaye nka yaguse ndagushimiye kubw'abanzi banyanga bagiye kuntuka izina ryawe rihabwa icyubahiro jambo ryawe ryaravuze ngo abisi nibabanga muzamenye yuko nanjye babanje kunyanga ntibishoboka ko umuntu w'Imana yabasha kuntukira ibitekerezo ntanga bisobanuye ko wanditse komantari zose zintuka ntahatandukaniye na dayimoni umumurikishiriza umucyo mu izina rya Yesu kugira ngo akizwe asobanukirwe agakiza by'umwihariko muturumbuyemo dayimoni na za nyabingi z'iwabo mu izina rya Yesu kugira ngo umushiha n'umutima mubi bimuvemo asigara ankunda ku bw'izina ryera rya Yesu Kristo sengero rero n'umuntu wese ugiye kudukurikira
akaba ari buze kumenya ibyo atabashaga gusobanukirwa no kumenya muri iki kiganiro nawe umuha umugisha uhane indyanye n'inyatsi mu biganza bye kandi uwiteka umuremera amashimwe yuko turi amahoro ngaho nukomeze kubana natwe ukomeze kutwigaragariza kandi sinasoza nasengeye dore imbogo ngumwamurureho buri kimwe cyose n'icyakagombye kumutwara ubuzima cyose gikurweho n'amaraso ya Yesu Kristo kubera kuko bikurikirana ku mbuga nkoranyambaga ndabona ari hagati y'urupfu n'umupfumu reka witamure wigaragaze mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo mbisabye nizeye amen yegezeke Imana iguhe umugisha cyane kandi namwe mwese mudukurikiye witeka abagirire neza zike nibuze kuza guhera ikiganiro cyawe cya mbere wigeze kwa n'umuntu witwa Dore Imbogo ndatekereza hashize imyaka ibiri imyaka ibiri ishobora kubigera imyaka ibiri ishira avuga ko uri wamusengeye urwayi yari afite yaragiye kubagwa hari amakuru ufite icyo gihe hari uburyo wabitangaje umusengera ubwo byagaragaye unamuhanurira byinshi cyane ariko nyamara ibyo wamuhanuriye ikona bishobora kudasohora bitewe n'iki ngo niba ari umuhanuzi w'ibinyoma simbizi uburwayi bwa Dore Imbogo uyu munsi wubuzite ubuzihe iki ezekere nk'umuhanuzi waramusengeye mu bihe bya mbere murakoze cyane njye ntago ndi umuhanuzi w'ikinyoma kimwe mu binyetso bigaragaza ko ndi umuhanuzi babisomeye mu gitabo cya Ezekiyeli ibice 37 bahere ku murongo wa 4 cyangwa se banahere ku murongo wa 1 bakomeze bamanuke baraza gusanga handitswe ngo nuko mpanura uko nategetswe nge rero mpanura uko ntegetswe si mpanura ngendeye ku maranga mutima y'icyo abantu batekereza uyu vava Dore Imbogo arimo arazira ibintu bibiri icya mbere arazira kubafata izina rye Imana yamuhaye aho kugira ngo arikoreshe mu kubaha Imana akarikoresha mu gutukana icyo nacyo kiri muri bimwe mu byo azira komeza tubwire urajyumva icya kabiri arazira kuba atazi yuko ari umurwayi oh yes ubu mutwe ngo yitoze kubaho nk'umuntu urwaye ndumva ari ibyo by'ingenzi bibiri nakubwira ngo ntamenye ko ari umurwayi ati icya mbere bwa mbere dukubitana duhura tugasengana ndibuka ko cyari mu gihe cy'ubuhanuzi cyuko abantu bari bari kumfata nk'umuhanuzi nibyo namusengeye afite ikibazo cy'imitsi ibiri ihuriramo bene hano hagati y'amabere afite rendezvous yuko agomba kujya kubagwa ku bw'amahirwe ya mitsi hazamo akanya kuko yarakomanaga bikamutera nyine uburwayi kandi abaganga bari bamusobanuriye ko agomba kugira gute kubagwa kwererwa operation kuba twara musengeye yego ntago byakuragaho ko abaganga bagomba kubikurikirana yego bakamenya situation ukimeze hari giye wenda rero we yaba yariraye ngo ubwo bansengeye ngo ibintu biramahoro ariko yibuka ko ashobora kwisanga n'ubundi yinyeganyejeje cyangwa se hari izindi kondisiyo wenda hari ubundi buryo arimo ushobora gutuma n'ubundi ya mitsi imuteza none se ushaka kuvuga ko Imana atari inyabitangaza niba Imana ikubwengira gukijije ni ngombwa kujya ukomeza ujye kwa muganga none se mu kumusengera nigeze mubwira ngo Imana iragukijije yaramusengeye nkuko yari afite icyo cyifuzo kandi gukira kw'amasengesho tuba twasenze biri mu bisubizo bibiri hari mu buryo bw'igitangaza hari no mu buryo bw'umuganga bw'ubuganga ku buryo ushobora kugera kwa muganga Imana ikaba yatanga igisubizo inyuze mu baganga ikibazo rero ni uburyo twebwe abizera
dukwiriye kumenya uburyo dukwiriye gufatamo ibintu. Nubwo ndi umuhanuzi, ntabwo ndi wa muhanuzi usengera umurwayi ngo nanamubuze uburenganzira bwo kujya gukurikiranwa n'iki n'abaganga. Mu bitangaza Imana inkoresha harimo kunkoresha ku buryo nagusengera na ku bibazo by'amarozi. Abaganga batabasha gukuraho bakoresheje imiti ya kizungu cyangwa se ya kiganga ngo bikunde, umuntu akaba yagusengera iyo myuka y'abarozi ikagira gute ikagenda. Ariko mu buryo bwa kanseri, mu buryo bwa sida, mu buryo bw'izindi ndwara zitandukanye zikurikiranwa n'abaganga, hari impamvu Imana yatanze ubwo bwenge. Nicyo kibazo rero abizera dukunda kugongana nacyo. Ubwo Imana ikubwira ngo nzagukoresha imirimo n'ibitangaza, warambika ikiganza ku murwayi ukamwizeza akakize kandi nyakuri atakize, yego, habaho koroherezwa. Nigeze rimwe gusengera umukecuru wo muri famiye, ubwo ni mukecuru wanjye. Icyo gihe yarafite uburwayi ariko bimusaba kutabona imbaraga zo kujya kwa muganga. Ngiyiwe mbonye uburyo arwaye nsenga Imana ndayibwira ni Imana muha imbaraga zimushoboza nibura kuba yagera kwa muganga. Akurikiranwa n'iki? N'abaganga. Imana itanga izo mbaraga agera kwa muganga, bituma amenya nyakuri uburwayi ndwaye n'ubu. Ahawe imiti arakira. None urumva atari Imana yamukijije? Urumva atari Imana yamukijije? Imana yamukijije. Dore imbogo nawe rero akwiriye kumenya ngo Imana ikizite, ibikora ite, ibikurikirana ite. Nako n'isi yose muri rusange hari abo njya mbona ugasanga birukanse bari kujya mu nsengero, arwaye sida ananirwa gufata imiti kwiruka mu butanyu ngo arimo arirukanka muri aba banyabitangaza birirwa biyamamaza kuri social media. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo umurimbuzi namushyiraho kugira gute, umucuzi nawe mushyiraho gucura. Nta munsi n'umwe umubiri utakiriye ijambo ry'Imana, nta munsi n'umwe uzakira mu buryo bibwira ko bakiramo. Yego. Impamvu baraguza bajya mu bapfumu, bajya mu bapfumu gusinziriza dayimoni zaba badukanye, ariko umupfumu akabashyiramo indi dayimoni iturumbuye amaso ariko yihisha ahantu kugira ngo nakandaho igihe azaba akeneye amafaranga akandeho, dayimoni zongere zigusimbukane, nizigusimbukana ujye kongera gutanga andi. Twebwe Imana yacu rero ntabwo ari ukigira gute ikiza. Uyu vava nagiye numva bamuvugaho byinshi bitandukanye. N'igihe uzategura planka ugamije kwamamara, n'iyi planka y'ejo bundi ya runo rukundo ngo we ngo na Dr. M ngo ibiki, n'ubundi barabizi ko batazabana. Parikere wo gukomeza gukina n'amarangamutima y'abantu ngo bari mu rukundo nabyo biri mu bintu Imana yaguhanira ikaba ati noneho mba nagukije kugira ngo wubahishe izina ryanjye, ariko ndimo ndagukiza kugira ngo wandagaze izina ryanjye. Mu by'ukuri Imana niyitegurira umuntu umugabo, yego, ninayitegurira umuntu umugore. Abo bombi sibo babyitegurira. Wagiye kurambagiza? Ntabwo wagiye kurambagiza. Nagiye kurambagiza ariko ntabwo narambagirije kuri social media. Kwirirwa se dusomana kuri social media tukirwa turirimba ko dukundana, nibyo bigaragaza ko dukundana? Nta musore witwa Kaganga wabonye ku gasaro TV? Namubonye ari kuri radiyo. Ubuze kabiri kangahe tuza kurira kuri social media byahaducangiye? Kubiririmba ntabwo ari ikimenyetso kigaragaza k'uwo muntu koko mukundana cyangwa muzabana. Kuba abantu twagukomera amashyi tukavuga oye ni rwogere ni rugire gute, iyo rusambutse tubavugira izindu tukabata aba ni babandi
nanone za video za cyara haba yoshu ndagukunda utuntu ngutwo ngutwo tukabigarura noneho bikabinkota icumita mu mutima w'akwanze akakwanga burundu nanubwo burya bigarura motion za rwa rukundo mwari mufitanye ahubwo arushaho kugira gute kokwanga izi rero ni ingaruka vava agomba kwihanganira kandi akarwana nazo ikindi Dr. M na akikuramo ibintu byo kuza kudufera twe turi abantu bakuru umwana abantu bakundana tuba tubabona umuntu ararwaye uri kubona umwanya wo kujya gukora ibiganiro byibura n'uri no kutwereka ko umurwayo muriho ubwo se urumva urwo ari urukundo nyabaki akaba ari prank abanyarwanda tuzamenya aba prank ryari abanyarwanda tuzamenya ibyizi social media n'uburyo badukina gute none se prank y'urukundo ni yari yarangiye akurikira iyo kurwara ze cyane cyane rwose waretse gushinyagura wa mugabo shinyagura gute nakabaye ndi gushinyagura ubwo na Dr. M nawe ari gushinyagura waretse gushinyagura ko wabyaye nabubwo ari gushinyagura ashitatese ari gutabariza umuntu ngo ari gushinyagura kumutabariza yagiye akamurwaza ubwe niba koko bakundana twamaze kumenya ko vava arwaye sibyo ariko si ibiganiro bya buri munsi yiririsha kuri telefoni yigira iki biraza kudufasha iki umutabare mu kandira akanyenyeri none z'igihe cyose yakoreye ibyo biganiro yigeze abona nkanda akanyenyeri kanjye kubera umutima mubi wawe ntiwagakanda ariko ntabwo ari ikibazo cy'umutima mubi nuko twamaze kumenya tumaze ahanini kuvumbura yuko rimwe na rimwe babidukira ari amaprank wacyumvise ndaguha urugero kuri uriya kuri nde iriya famiye ya James na Oliver baraje hano baradufera ku mbuga nkoranyambaga njyewe ibyanjye bibaye ari nyakuri gusa ukuntu banjombye bikoze aravuga ati nawe wakinnye prank sibyo ni ukuvuga ngo hari ibintu bene bagenzi bacu batangira hano kuri social media tukagira ngo ni imikino bikaza kurangira n'undi bibayeho ari ibyanyabyo ari ibyanyabyo batavuga yuko ari ibyanyabyo ubwo bavuga ngo ni prank ibi bishatse kuvuga iki rero izi mbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda dushatse twamenya uburyo dukwiriye gutwaramo ibintu niba turi n'abashosho media tukagera igihe tukajya tubwira abantu turi ko ubu ni uburwayi ni prank turagira ngo turebe motion z'abantu uzi ukuntu abadiyasipora badukurikiye basigaye baragize imitima y'ubugugu baranze gufasha bavuga ati ni prank yego uraza kubonera kuri uriya mukecuru uherutse kwitaba imana imuhe kuruhukira mu mahoro yararuhutse ariko yabuze abantu umushyingura nko kumushyingura n'ingaruka z'ibi ngibi twe twisangamo hano kuri social media Ezekiel yarwaye umugore yarwaye runaka kubera kubavanga mu mitwe no kutamenya situation isi irimo ya none bigatuma umuntu abura ahafasha n'ahagira gute n'ahareka icyambere kubariya kumudiaspora ahora kanuye amaso ashaka kurya ibyo byo urabizi umutangabuhamya nanjye ndashaka umutangabuhamya wahabye genda umutangabuhamya noneho turashimira reka dushimire Imana yadushyireho iyi miyoboro ya YouTube ni izina ry'Imana ndi umugabo wo kubihamya kwiyemera ni kubi iyi YouTube itabaho ndi mu bantu imva iba yaramezeho ibyatsi wishwe n'inzara banarishwe n'inzara uranyumva ariko umunsi nasobanukiye ko YouTube ibaho nasobanukirwa ko uruganda Imana yancishirizamo rwo kubabazwa yari impamvu yo kugira ngo izabone uko igirira neza sinigeze menya kubyaza umusaruro amahirwe mpawe
arizo ngaruka uyu munsi vavadora imbogo arimo yaza kuba yaramenye umusaruro wizina yarahawe igihe yavangwa dora imbogo dora imvubu ushaka kuba kwaguma ku munyamakuru se nkawe ntabwo ari ukuvangwa agomba kuba umunyamakuru icya mbere yagombaga guhita amenya agaciro agize gute afite ahawe agahita amenya uburyo akwiriye kugahagararaho ntitumubone ari kwirukanga ngo dogitayemu se niki gute wirukangana n'umuntu umwaka umwe ibiri itatu uwo muntu ataragushyira mu rugo ngo mutegeje ko uwo muntu azakurongora icyo mupfa ni uko yatinze kumurongora icyo mupfa ni ukubona ntabwo ipfa dupfa icyo mupfa ni ukubona abatabizi n'ubwenge buke bwo kutamenya kwimanajinga wowe ubwawe reka dufite byinshi twakwigira kuri izi social media cyane kubera kubura ubwenge ni bande batarangiye batarangiye abo twari tuzi nk'ibyamamare bya hano kuri social media babandi kuri social media muri iki gihe cyo mu Rwanda nta muntu dufite none uri principal ku buryo umushyira kuri YouTube iyo ariyo yose ngo wizere ko uwo muntu ari buhite yizamu nyamara mu bihe byashize yari ahari uribuka mu gihe cya Apotre Mutabazi YouTube iyo ariyo yose yifuzaga kugira gute kwicaraho we ntago yifuzaga ahubwo twifuzaga ko kuba twayimwakiraho kubera ko kubona ifoto ya Apotre Mutabazi kuri YouTube yitaga yirukanga agahita ajya kureba ariko uyu munsi niye ubwe yakwifungurira ntawajya kuyireba ni ikibazo uribuka mu gihe cyanjye mpanura ubuhanuzi bwaya nari igikomerezwa nanjye asigaye ndi kugendera mu kirere YouTube uzizengura YouTube zose ariko se ubu ni iyihe iri kungirira impuhwe ngo byibura n'umunyamakuru wa anandamutse akuramutse suri mi kubura ikintu cyitwa managing views zagushizemo urikumva uribuka Apotre Young uribuka mama Charlene uribuka ba Pastor Mutesi ariko uyu munsi bavuga ni 12 nubona nyinshi watwitse ni views 500 kubera iki twabuze icyitwa managing twa tukashaka guhaza inda zacu uri kumva tutareba umusaruro w'abadukurikira abadukurikira bakuramo uwe musaruro mu byo tugira gute dukora kugeza ubwo abadukurikira barebye bakabona nta bitekerezo dufite n'amadebe abajama mujama muhaye $3,000 by'idolari aracyaza hano kuri social media agishaka ko bamuha idebe ntanzu afite nta kibanza afite aracyategereje ko bazajya bamukodeshereza kwajinana uwo mwuka rero niwo nje guhangana nawe hano kuri social media tukawuca mu izina rya Yesu nibura umuntu yakubera inshuti urumva akakubera inshuti avuga atari ku uyu muntu nubwo ari inshuti yanjye byibura umunsi nagezweho n'ikibi nanjye azantabara tekereza kuba birambabaza bikananjya mu mutwe kurwara nshyira kuri social media ngo bantabare mu by'ukuri ntekereza ko ari igihe ukeneye ubutabazi ariko untabara nawe simutekereza nk'umuntu ukeneye iki ubutabazi hari igihe rero twabayemo ngo twitwa ngo nzabahanuzi ngo turi abakozi b'ima uwaguhaye senka ukabona imbaraga zizamuka umusozi utaguhaye nta mbaraga zo kuzamuka umusozi zihari noneho amajwi menshi akagenda turangiza buhoro buhoro nitumenye ko turi kurangira ngo dushake imana arimo iyo mpamvu uyu munsi turi mu ngaruka z'abatubuzi batobora puranka yayitubura yavuga ngo yarwaye akabura n'igiceri cyo kumujyana kwa muganga kabura na desi kugeza ubu ngubu kwemera ko dore imboga arwaye biragoye biragoye ahanini hari benshi bagiye batangaza bigiye bitandukanye wenda abantu ntibazi kubyumva nabi nko gushinyagura cyangwa se bindi ni ugutanga ibitekerezo ku byagiye bivugwa
haba numvise avuga ngo abango yarwaye sida ngo hari umugabo wamwanije sida azakire ikintu cyo kwandura sida kwadura imbogo urakivuga heke icyo gihanya rero icyo cyago sinkimwifurije kwandura sida ubwo bwandu bwa sida simbimwifurije ngo karibwo yarwaye nyine je simba umwifurije ariko nanone abantu bakumesho ninga bitewe nuko bakubona ibyo birirwamo Yesu yigeze avuga ngo mbwira uwuriwe asori mbwira uwo mugendana nkubwira uwuri nange ndahita nkubwira uwuri ese dore imbogo harya amenyekana ntiyamenyekane kuri Bruce Melody muri make se ushaka kuvuga ngo ariko ntibagendana nyuma yaho agakomeza akikora ibiganiro ati ndi musaza wabamporiki agakomeza aho bayago bayaka akaza kuri bayaka akaza kuri bayago bose benshi cyane akagungana na barayira nabandi ibyo si byinshi nyuma yose ubwo twabonye kandi kana kagakobwa kaza kikubita muri iki kibuga ngo nge nkunda Juno ngo kigize ngo kizigenza ubwo ntibabaye babiri bashatse kuzamukira ku mazina yabasore none se ubwo nurwara sinda bakavuga ko wanduye oya urumva atari wowe wabahaye rugari w'ibyo bazakuvuga kundi mu muco wa kinyarwanda nta mukobwa witeretera kirazira iyo wakunze umuntu ubiheze iyo ngiyo uhaba uri umunyabwenge ukajya gusenga imana ugatangira ukajya unamwicisha imbere umwereka ko ushobora kuba waba uri mwiza wazagira amahirwe nyagutsindwa yazakubenguka akaba ari kukubwira ijambo ariko uyu munsi barabitinyutse teriyo wakundanaga n'umuntu ubwe atarashaka kubishyira ku mugaragaro ngo ajye kukwereka imiryango amutasoza itarasohoka byabaga ari ibanga muri make kuri wowe dirimbogo kurwara sida ntago igitangaza kirimo bibaye ari uko nguko bimeze ntago byaba ari igitangaza kwerege rega ni wisanga mu kiyaga ukarenga amazi yagakwiriye kubagera hano ukisanga bageze aho amazi agera hano ntago bizakubuza kumira nkeri sibyo mu byukuri ariko sinekeza ko ubwo bwandu yabwandura ngo bitebe umujyana mu bitaro hari abavuga ngo hari mu diaspora ngo wamufashaga ngo iki n'ibiki ngo byagenze ukuntu ngo wamukodesherezaga ibintu nk'ibyo ibintu nk'ibyo bavuga babihuza n'uburyo wamenyekanye cyangwa uko witwara nuko witwara n'amagambo kuva mu kanwa n'ibiganiro ugira abo mwicarana abo mugendana abo muvugana abo muganira ibyo wiyaturiraho byose bigenda bigaragaza uko abantu bazakuvuga turangiye abantu nibamvuga ntago bazamvuga biri kure yuko ndi umuhanuzi ibyo bazamvuga byose bazajya bagenda babisanisha n'uko ndi umuhanuzi Zekiyeri yasambanye wa muhanuzi ndetse abahanuzi barasambana yes nibyo bazajya bagenda bahuzamo bahuzamo vava rero imana imufashe hubwo aya bantu bavuga ntabari abantu bagiye batuvuga menshi ariko rimwe na rimwe twasenga imana bakatuvuga atariyo imana iba ari byo imufashamo uwo mwaku nibyo bitsindwa gasani ntaba ari byo ariko se mu byukuri uyu mwana w'umukobwa ugize amahirwe agakoreshwa ibigana akagira hiti agahabwa inka akayishyira ku intuza kwikodeshereza akava mu kazi ko mu rugo kwikodeshereza akava mu kazi ko mu rugo akajya agatandukana na manager we rayira wamumanajingaga ugahita abona sheri agakubitana n'undi mu producer wakoreraga iriya za ntuza ubona we bagatandukana nawe numvise nawe ngo bari baragiye mu rukundo amaye akagera noneho kuri producer Dr. M bagafatikanya n'indirimbo
hari yo urumva kajya ajya kumusura hakurya mu gihuku na yanjye cha kane ni kane tambuye cha kubihuza n'abari kuvuga ko yaba yarakuye minda ngakari byo byamuguye nabe kukura minda byo ntaga ari gitangaza oya zikintu ntago byaba ari gitangaza mpese waba wakoze ibyo bitsindwa gasani imibonano utayikingiye ntwisange nyine muri izo situation aya ko abantu bari kuvuga hirya no hino ngo erega hari ibintu na ubwa ubureba wakwitegeza ukabati aba bana b'abakobwa babayeho gute kubereye mu kazi ko mu rugo ko batahabarizwa ko babayeho ngo ni nzamastari nuwe musaruro bafite wo kuba kuri aya ma YouTube uyu munsi ejo bundi nibya aha iko akundi ngo uhamagaye ngo ngwino umikigana kanga ngo ntatike mfite ukayimo uhamubwani ngaho tega ndayikwishyurira kamubeshaho muri Kigali ubu muri Kigali nukabayeho mara abana b'abakobwa mushaka mwamenye ubwenge bishashagirana byose ntabwo ari zahabu ukamenya ubu sitari uko bagutwara kuba umusitari ni kimwe no kubikontorora ni ikindi kandi akakubayeho kose kabe kabi karavugwa kabe keza karavugwa kandi buriya impamvu ibi byose baba bagenda babihuza azajya kumva havuzwe n'ibindi ntazi ariko iby'inda ibya sida ibyo byose babivuga babivuga nk'abantu ariko Imana n'umuganga umukurikirana nibo bazi ukuri Ikan nze mvugisha umunyamakuru wagiye kumusura kwa muganga numve bageze no kumusura noneho bageze no kumusura kwa muganga akongera ngo ndemera akarwaye nagatwika uko kugira ngo bagire ibyo bavuga bagire biyo bavuga ngo kuri social media bagire ibyo babona hari ababikora wenda bavuga ngo bagamiriye navuga ko ari ukwiba cyangwa se gufata inkunga z'abantu z'abadespora bakazirya ubona abantu bakoraga twiko ko kurwara kugira ngo bamanikeze cyane abadiaspora bakanuye amaso bari maso nabo ikintu ubu bariho ni mu gikorwa cy'amatora yakwita ntagaranye itabo inkunga zabo nabo bari kuzitanga kugira ngo bubake urwatu byanyu yego rero nago nibaza ko warwara ngukeneye ko abantu bazagutabara uyu muryango ushaka kugutabara wo waba wamesho ninze neza yuko nta murwayi bafitemo waba wamesho ninze ukamenya neza yuko nta wapfuye urimo mu minsi yashize karanyigishije ngwaki hari mwene data mu diaspora tuvuka hamwe yego iyo mvuze ngo tuvuka hamwe tuvuka mu gihugu tukavuka mu ntara imwe mu karere kamwe Nyanza mu murenge umwe ndumva no mu mudugudu ari umwe arampamagara arambwira ati mwene data urugwi wacu uze kumpa aka ID kawe kuwa gatanu hari ukuntu nzabigenza ndavuga n'uwiteka mpaye umuce burya abantu twibera hano muri Kigali burya iyo wiboneye agafuka k'umuceri kaba yanjye muri iyo minsi usenga wumva nta kibazo burya niyo wapanga amasengesho wayapanga uvuga ati nzayasoza ntacyo kurya mfite mfite icyo kurya nabaze kuhera uwo munsi ambwiye kuwa gatanu bigeze sunika ka message ko kumwibutsa ndumuntu nk'umushonji nyine ndagasunika abandi mwibutsa umushonji ni ubwira ngo nzakugurira akantu bakajya kwishyuza kumbe uwo munsi warageze ahita yakira amakuru ko yagize iki ibyago muri famiye njyewe ndaho ndi kwibutsa kubyo yambwiye ariko sinamenye situasiyo agize gute
none se ubwo nabo niyo message ndi kuyumusunikira ati muribuka gahunda ku muntu wagize ibyago urumva amfata nk'iki haramfata nk'umushi nyagoze ariko mu byukuri sinarimbize nyuma y'iminsi itatu nibwo yabashe kubona imbaraga zimbwira situasi yagize gute ariko sugiye ngo muri iyo minsi itatu yose yashize yageze ajya kubimbwira ntamumereye nabi nshatse kuvuga iki rero hari igihe twibwira ko ibibazo byacu ari byo biri imbere ariko nyamara abo turi kubishyiraho nabo bari mu bibazo birenze ibyo twebwe tugize gute turimo ni ukuri ko Imana iri mu ijuru turebye uyu munsi gahunda igihugu cyacu kirimo ntabwo uburwayi bwa dore imboga ari bwo buri imbere ntabwo ariyo gahunda iri imbere ese kere gutabara ni byiza gutabara ni umuco ni umuco nk'abanyarwanda kandi tugira ni umuco se bagifite tugira nyine ni umuco tugifite ko n'ubu ufite hari mirongo ni rimwe ku ijana ni wowe usigaranye kanoco kiza ko ndi kuvuga mba nanabavugira nabo nashaho kugira ngo bumve ntabwo ari bwo buri imbere yego ezeke wenda tuganira no ku musozo kuri Dr. M umaze iminsi akora ibiganiro byo gukora nabyo kitugaragariza yuko ari agatwiko bibereye mugore wawe ararwara aho ukabona umwanya wo kuza kuri social media aho kugira ngo ujye kumurwaza nyine ndetse niba ari mu bitaro naba akeneye umurwaza hakeneye umukarabya kandi ariwe wamutumye ahubwo kuri erega dore imbogo abakunzi afite bari kuri social media sibyo inshuti ze ziri kuri social media inshuti ze n'abantu uzaba wumva inkunduri zaba y'amafaranga yariwe na Dr. M arya dore imboko ngaho nibere suzabyumva aha yego ko mana yanyu singaha uzajya kumva ati ubundi ninge nge nigeze nkohereza kuza kuvuga ko narwa ndavuga ati ariko ati wavuze ko yamperera yo bambwiye wakiriye diaspora nawe uriho uri muri iyi minsi asigaye ashaka gutanga ubutumwa akabwigereza ku wo yabuhaye yabugeneye niba atamuha nimero ya dore imbogo ntacyo ashyiraho kandi araca hirya avuga ati ko natumye baba barakuntumikiye kugira ngo agire gute hari mwene data nakunze aruza kuntumaho umuntu aragije abwira uwo muntu aca hirya nawe arambwira ati nagutumyeho umuntu ubundi noneho ntegereza ko wa wundi bantumyeho agira gute akugeraho ambwira ati hari ubutumwa bwawe ngize gute muri make ndabimenya ariko ntiyamenya ko mbizi uzi ko byarangiye nkujeho nkaganira nawe mwene data nkabaye none se ngira icyo mubwiye arambwira ati wikwirirwa ugira icyo umubwira timwihorere ariko ubwo ngize gute namubonye ariko ubwo iyo duhuye turi gucerembana tugenda menya ye uko yagize gute yakuriye kakaba kambitsemo rero bene data nimuzajya mudutumaho abantu kuko mwagize icyizere cyo kuba dutumaho ntimukirwe munatubwira yuko mwabadutumyeho wacyumvise impamvu uvuze kano kantu biba byiza iyo ntabimenye byibura yanandya akandya ariko ntazi ko hari icyo yagize gute yakuriye kuko iyo mbimenye noneho twanaganirira njye nawe ukambwira ati byihore nzashaka ubundi buryo nzabyikoreramo iyo nzara inyisho abana rekodamuru yarandiye
wasa none nta nubwo ubuzi numubare wibye yakuri ibyo yakuri ayo ayo vote yandi yikibanze kandi mu byukuri atari byo ubu nkubu nkavuze uwo mwene data ashobora guhita yiyuma agahita yumva kubiswe igikwasi nawe agahita atangira kwishisha kongera kugendana nawe ariko reka mubwire ngo mwene data nibyisi irire kuba waratamiye birashoboka kuko nawe yagutumye none tugira n'abantu badutuma akagutuma uri muri situasi itari nziza atabanje nawe no kumenya yuko ushobora kuzakenera n'itike izakugeza kwa wa muntu kuri twe tuba hano i Kigali muntu amugutumyeho bagusohoye mu nzu nga ngura yagezeye ubanza guca kwa randiro birasaba ko abantu twese tumenye uburyo dukwire gutuma bene data bakiranuka sibyo byiza yego cyangwa umuntu akiranuka biragora ariko wagakwire gutuma uyu mwene data agira gute birasaba ko niba ngiye kugutuma ngo njyanira bino bitanu ubimereze kiyeyo byibura ngo ushyiriraho bibiri atanu nkubwiye nti uza kuza kugura agafanta ka bino bibiri angahe ko umuntu waguhaye bibiri atanu bitanu ntuzabigezayo uzabigezayo ariko ni ntayashyiraho hari igihe nzagezayo bibiri atanu cyangwa nkagezayo bibiri bitatu nanjye nkabibye ndetse dusoza n'ubuhe butumwa uha buri mbogo vava muri ibi harimo bitoroshye cyane ku nshuti ze nyakuri ntizigire uwo zituma bivuganire cyane ko zifitiye nimero ye bivuganire yego yego kuko jyewe ndi kuvuga gutya niyo mpamvu mushobora kuba mwumvise nagiye mvuganira hari igihe yaba ari prank nuko kuva nakamenya nakumva bavuga ngo ararwaye sindafata telefone ngo muhamagare numva uburyo agira gute anyitaba nanjye hari ibyo ndi kurwana nabyo bene data nimunavuge ko ari urukundo rwacu rwakamutse oya turimo turarwana na situasiyo turimo muri iyi minsi y'aba YouTube twabuze views n'ibyakazi byakaze mu kwezi gutaba zadusohora mu mazu yatari ubwo rero niyo mpamvu mushobora kubona nta mu YouTube uri buze kuza kwihutira kugira gute kugera kuri Doribogo kuko hari ibyo ari kurwana nabyo ari guhandoringa RPM iri hasi mbabwije ukuri ibintu byakaza rero ntabwo mubona ko turi kuzishyira ku isoko cano umuntu ushaka cano umuntu ushaka cano agure Carlos TV oya se kandi ahamagare 0782 cyangwa ahamagare 0 ahamagare kuri 0780 ndayivanze none 0782 3853 cyangwa kuri ngewe 0787 687 6 ubundi duciringa haze tuze kureba ko hari buze kuvaho nakuba komisiyoneri bityo umuntu agire gute yirire rero mugere mushishikarire kumenya yuko arwaye koko cyangwa ari ukubeshya vava dore imboga afite imiryango ariko aranabe ajya abeshya mu miryango afite dogita yemu ntitumuzimu igiye ko arajya mufata nka ex wiwe ubwo ajya ndibaza impamvu ex ari wuze hanyuma ntitubone nka murumuna cyangwa mukuru wa vava cyangwa mama wa vava cyangwa musaza we kuko aba yari muri kondisiyo ituma atabasha kuvuga twakabonye uwo mu muryango ese tukamenya ikibazo gihari gituma hatabona ko mu muryango wava Nyamasheke uri nk'umukristo uri umukristo birashoboka cyane koko ko vava yaba arwaye kandi anameze nabi nk'uko bivugwa ko yumva atazanabaho hari uburyo yagaragaye kuri social media atukana ibitutsi byinshi ibitutsi nyanagazi kugera ku rwego naribi muhamagaza nk'umuntu uyu munsi uri muri situasiyo mbi y'ubuzima y'umuntu arembye mikuru rwego ahabwa ibitaro ntabihari ni bibiri kubaho cyangwa gupfa niyo inama wamugira ese urajya kumwatoza agakiza icyo cyo nicyo yagakwiriye gukora mbere y'ibindi byose kugira ute mbere yo kuvuga ngo mugende ngo mumvugire yuko ndwaye ngo ndeye ko hari inkunga
zo kwivuza nabona yagakwire kubanza no gukemura ikibazo afitanye nabo ba Jennifer akavuga ati ndasaba abakozi bima cyangwa se abantu bose bumvise bitutsi byanjye mubanze mumbabarira ibyaha n'ibicumuro byanjye hanyuma bafite ubushake n'ubushobozi bwo kunsengera bansengera ubudure mboga pfuye nabira bitutsi biri ku social media imana ibimubabarire ndabimwaturiye mu zina rya Yesu amen abantu babifata nabi nago urumva ariko hashizeho umuntu uko biri kose biranashoboka ko twe turi gutanga iyi message yuko akwiriye kuba yabikora ariko yabikoze kuko rimwe na rimwe wibuke tumenya aho umuntu yakoreye ibyaha ariko nago tumenya aho yagize gute ihaniye rwose ariko aho kugira ngo tuvuge tumucireho iteka ahubwo niba twumva koko ibyo bintu nabikoze ibyo byaha yabikoze imana ibimubabarire mu izina rya Yesu kuko singe ngenyine wabukoze ikintu cyo kwaturira abagenzi bacu ibyaha na Danieli yarabikoze yaturira igihugu wituyobya ntabwo ari ukubaye wituyobya mu gitabo cya Danieli no mu gitabo cy'abatubanjirije no mu isengesho rya Salomo yatuye ibyaha by'inzu yasi bibaho atari ibyaha byanjye twumve ntago mbizi urakoze ariko Imana ibikubabara ibyo wakoreye mu bwisho no mu bwoko ntabyo uzi nyine nese atari ibyo utazi Imana ikuba ari kubeshya Imana imbabarire Imana ijya inababarira abantu ibyaha by'igihugu yego rero niba yababarira ibyaha by'igihugu yanababarira n'ibyaha by'itorero ibyaha byavava ibyo tuzi n'ibyo tutazi Imana ibimubabarire muri kondisi yarimo niba koko arwaye Imana imukize murakoze niba koko atarwaye aragakina arimo yaba arimo arici inkoni zamuzitura ku munsi w'uburwayi murakoze Zeke reka tugushimire witeka guhe umugisha cyane mukore subscribe kugira ngo tubone umunsi ku munsi turabakunda ibiganiro byacu nakagaruka.